Bashaka agere. Kagere ku imuriro ku mutima. Igicucu ko numva gifite umutima nako. Nta hantu wandangira nabona inzu. Ahantu wabona inzu? Ikodesha. Izi zose si inzu se? Zireba ubundi ni Nyine ndi kukubwira ko wandangira ahantu wakora inzu yo gukodesha. Wakora inzu yo gukodesha? Eh. Wowe? Jyewe. Ni umuntu ugutumye ariko? Si umugabo ura. Niwe ushaka inzu cyangwa? Ni jyewe Mbwira, uyishaka, bwiza. ni jye uyishaka. Ntimukihagarare wowe, udukweto twa 500, ipantaro watoye muri mobisi. Ushaka inzu hano muri izi karitsiye? Ese ari umugabo wawe wanyoboye, ubundi ukareka amagambo? Muyobore bagukubite. Uri nyine ahantu wakora inzu yo gukodesha. Ushaka inzu? Tubyoroshye rero, basi mbwira. Ndaguhangaye basi, ariko basi uhangeze. Ehe, kare kose si ubundi ariko se urampaye ukuye? Amafaranga ndayafite jyewe, ntugire ikibazo. Uzi amafaranga ari muri ino bag? Muri iyo bag hariho amafaranga, urababuze n'ayo kuyidodesha, ariko reka ngufashe ntarebe. Fasha. Uhuye Rwose fasha. Uhuye n'imbwa ntayihutaza arayiyobora. Ushaka inzu, urabona, reba hariya, reba hariya. Urimo urahabona? Ndahabona. Oya, reba neza. Ariko uyu mutwe umeze nka bisi y'ikuzimu. Reba hariya, urimo urahabona? Urimo urahabona. Hari landlord yitwa Rukweto. Rukweto iyo udafite amafaranga agutwara Buri inkweto. kibazo si amafaranga. Wizeye ko mvikana na Rukweto? Turumvikana. Muzehe Rukweto ko muzira, genda genda, sawa sawa. Dore ngaha hariya muri kiriya gipangu. Ubwo se nta kuntu wangeza? Sawa, komeza, sinkeneye ko Rukweto abyuka ntasinda. Honestly, yubu. Nuko urahanyuze. Kanyure muri wese. Ikigori. Kagorya mama byiba bongera ayandi wantuza to. Ariko reka ntuze aho akumva ntukana n'iyimbesire. Ngo ugire ute? Ni uko mfite discipline, ngiye mpagututse wangegera. Ntabwo mbyumva kabisa. Uzahaza harimo 400,000, Rugaravu nawe arimo 40. Ubwo noneho aya mazu yanjye nayubatse mvunika, mbure n'umuntu n'umwe uza guhanyaka inzu koko? Kandi numva ngo iyo hanze ngo hari abakobwa ngo bahari, mbure n'uzajya aza ngo byibura ayiberemo ubuntu, nawe njye mu Amaye uramenye ako kantu ni kabi. No kuri telefone bajyaga bampamagara, nta muntu ukimpamagara. Uzi iyi nzu koko nzazigira? Ni komisiyoneri nari narahaye akazi ko kujya nshakira abantu, ndanamuhamagara nta kintu amagara. Telefone nimba barayimwibye, nimba ko abakomisari ko bateye yarayinywereye nawe, nakumva kazi nta kuntu bishoboka. Ntambabaje rwose. Ese barabona nzazibamo njyenyine nkazishobora koko? Inzu nzubake ngira ngo nzibanemo n'abantu, none Marie Jose iranyura ngo nkwe imbeba, injangwe, usibye birashoboka mbure n'umuntu n'umwe uzi ngo nyake inzu koko zanjye koko? Ibi ntabwo bishoboka, ibi ntabwo bishoboka, ibi ntabwo bishoboka. Ngomba kubona ukuntu nshaka umupangayi akajya muri izi nzu. Nta kuntu nagendana na Marie Jose hano, ntibibaho, never. Saha bandangira ariko se kiriya kigoryi cyaba kinashutse kindenze guterana amagambo nacyo? Imana ifashe batari umwaka kineye apfe kubaza. Mukomere aba boss. Bareka umutima cyangwa roho? Ubundi ko numva ubwogera hano wabira, habaye iki? Wishwe n'ibiki sha? Si ku isi umukera utarumva n'ikingenzi. Tangiye kugira imbwa sha. Nanjye no mutoma warunteye, ese niba warungise imbwa? Wowe kangahe sha? Sindeba usa n'iziritse. Reka nkubwire icy'ingenzi, tuve mu magambo menshi, nawe ndabona imbwa turi nyinshi. Ngaho bweshagura sha, cyangwa umuke, numvise ari byo bintu ushoboye. Ndabona nta kindi ushoboye. Nawe ndi boss, reka tujye tubyihore, nkubwire icyangenzaga. Nashakaga inzu. Hano ntabwo ngira ijyamo itungo. Amaye uramenye ako kantu ni kabi. Noneho mwakabyara ese ni umwaka nabyukanye gusa bose ndamukiye. Umva, uretse kugenda sha, wowe uretse kugenda harya ngo washakaga inzu, ngwino tuvugane. Nzana agatebe tuze kumvikana nubwo ndeba. Kare kose si ubundi se bigiraga make. Kangahe? Ntabwo. Wazibonye? Ubwo nari kuba nazibonye nkaba ndimo nirirwa nkubaza se? Ukire ko nubwo uri muganira nawe uhunga. Cyangwa namwe ubwenge hari igihe bujye bunyuzamo bukabajabuka. Sha, utangiye no kuntukira iwanjye. Ko niguha amafaranga n'ubundi yishobora nanjye kuba iwanjye. Ahubwo tuvugane yinyereke vuba vuba, ntabwo mbona nyinshi, sinzi yayo. Icyo gusaba, zinyereka izo nguge, nta kindi kibazo. Gusa ntuze kunyereka, hari izo nanyuzeho hano hepfo kandi nabonye iriya miryango imeze nk'imivunda nayo iri ku nzu yawe. Aho bari uza kunyereka. Abonye haba harimo imihari, imbwa, ibiki byose. Njyewe ntabwo nje kororamo imbwa. Amaye uramenye ako kantu ni kabi. Niko she, nuko di ngaho sijya kuba mu mivunda yawe ufite nawe hariya turi. Bose ni ukuri, reka n'abakumva. Ko mbonye inzu, Imana ishimwe. Ushobora kwifata nk'imbeba zirimo ahangaha. Enye? Imbehe zirimo ahangaha, ndavuga na se ngiye kuzivana. Bagize kandi ntabwo. Nibwo nyiguhaye kuzayirambamo. Kubera iki sibyo kuba nyirambamo? Sinakwishyuye se? Hari ikindi kintu? Nyamara nakubwira. Karazane baga, ibyo kuyiba mujye ntabwo bikureba, byarangiye. Wowe uzajya tuvugana amafaranga yawe. Hari ikindi uri kumbaza byo kuyibamo? Ndi wa mugabo we, ubwo nkubwira ntunyumve, inzu ntabwo uzayirambamo. Kubera iki? Hano haba abajura. Hari ahantu hataba abajura se? Oho, ntabwo ubizi wowe. Dore n'Imana yaje gukodesha ejo bundi hano barayigura. Gabanya ibikabyo, ni ibikabyo byawe. Aricyo nakubwiye nanjye landlord nkubonye rwose nabitwara. Wagira ute? Ndi nyiri ibyondo, njye ntabwo ndi landlord, ariko uko bimeze. Ahantu hataba abajura wa mugabo, gusa njyewe uzi nkora iki? Amaye uramenye Menya ko ako kantu ni nabikubwiye. kabi. Wagira ngo nakubeshye, ibintu nakubwiye ni ukuri. Buriya niko turisize hafi. Ninde se waritwara? Ibaga yanjye barayijyana. Baga barayijyana, sindabona n'inkweto wambaye se.